Wazanye indaya hano, umugore wawe yagiye ku ishuri. Kibazo gusa nyine hagati aho nyuma harakwikumburiye Nadine, sinzi ibyo uvugira n'ibiki, ibyo ni ibiki uri kuvuga? Ase wowe uba ugira ngo mbe nkawe? Ibi bintu ntabwo uzi abantu byakije. Bande se? Yego komanda. Kandi shaka do. Umva mwana. Akuse wowe, ubundi igihe cyose muranze kugura hano amayinite, siko nta munsi n'umwe urambwira merci wa. Umusore kabisa. Tuba dufite amaseresi menshi bitewe nyine n'utubazo twinshi tuba dufite, ko nyine nta kibazo, uri umukiriya mwiza, ukunda kuza hano kenshi. Sha, okay, ntacyo. Ariko ubundi witwa nde? Buri gihe muranza hano kugura amayinite, ariko nta munsi n'umwe ndabona izina ryawe, kandi n'ubu ndakeka no kuri message y'amayinite n'abantu bashyiraho amazina. Ntabwo uzi amazina yanjye? Uyo sha, ntabwo mbizi. Kandi njya yawe nyazi nk'umugiri ihora uza buri kanya buri kanya. Mbeshya none se witwa nde? Njyewe nitwa Nizi. Nizi ni izina ryiza cyane pe. Wese si witwa Eva? Ninde wabikubwiye se? Ah, ese uza kugura amayinite buri munsi, mba ndi kubibona muri message baduha nyine tu. Ese we, nta kuntu wampa nimero yawe nkajya nkuhamagara, kuko urabona guturuka mu rugo kuza kugura hano amayinite akenshi na kenshi mba numva mfite n'umunaniro. Ntabwo wampa nimero yawe nkajya nkuhamagara ukanyohereza amayinite, nongeye nkaza kuguha amafaranga? Oya, nta kibazo, uzana telefone yawe iziguhe. Okay, ntacyo yego. Twandikire, nta kibazo. Nawe ufite na telefone nziza. Amezi nabirenze. Na kano gafoto karimo ndabona ari keza, wari uri ahantu heza kabisa. Ari cyane nyine, biba ari ibintu biri aho ngaho. Hano najya hano hantu uzahanjyana hamfotorera. Ego, wabyemera se? Eh, nta ibintu byoroshye. Ese wabona umwanya hano hantu akazi, mbona mufite akazi kenshi, ubu byakunda kubona umwanya tukajyana? Nabyemera, ariko nyine usibye ko tuba dufite akazi kenshi, biba bigoye. Oya, ntacyo, tuzabitegura, nta kibazo. Ndabona zinarangiye 12. Wanditseho izina? Oya, uraryandika. Ryiyandikire, nta kibazo. Nabikubwiye. Harya ni Nizi? Eh, Nizi. None se uba hehe? Ni hano, ni muri zino karitsiye hano hepfo. Umanutse hepfo yo kwa Murokore, urahazi? Eh, hano hirya kwa Murokore. Okay, sawa, nta kibazo. Sawa, nta Nizere ko kibazo. tuzakorana neza. Ntari buri umukiriya mwiza kabisa. Sawa mbere. Oya, uzarebe ukuntu umupeti uwo ari we wese ava mu cyaro ameze, ariko iyo ageze hano mu mujyi. Man, uzi nyiri umupeti nkiba mu cyaro nari injabye bro. Ariko se hari ibintu ntajya nkubaza, sinkunda kuza iwanyu. Reba, ndahirwa umunsi wose, ariko ntabwo ndabona umumabuja wawe. Yapu, uzi ko najya hano hantu mpamaze amezi 5, ariko wumve ngo ntabwo ndamubona. Ese bakubwira ko yagiye? Nyine ntabwo ariko ntaramubona bya nyabyo, ahubwo ndamubona, mubona agenda acaho yiga kaminuza, man. Ahubwo ikintu kimbabaza, man, buruzi uriya mubosi wanjye, man, amuca inyuma, man. Umumeri ajya ku ishuri tumwe, urumva, umugabo nyine agasigara mu rugo. Njyewe nyine ni njyewe umufura, ninjye umutekera, ninjye mukozi, urabizi. Noneho umwana agahita azana izindi ndaya, akamuca inyuma, kandi yamuhamagara akamubwira ngo chéri, ngo nyine. Ubireba. Ahantu warenzaho ikitu, ubu se umugore yaza nk'ishyano ngo umugabo waguca inyuma? Njyewe nazabivuga. Gusa man, nshaka kuzagusura nawe, hari ahantu buri gukorera. Wazageze uzaze, nanjye mba niryoheye nyine mu rugo. None se upanze kujya mu cyaro gutyo, Imana? Tuzajyayo pe, ni ukureba uko twagiye buriya gusura ababyeyi nk'ikintu cya mbere. Ejo ushobora bundi kujya mu mujyi ugatindayo bakagira ngo warabyibagiwe. Nabohereje udufaranga ngo bangurire akagurube, kandi barongera barampamagara ngo inzoka ngo zakishe. Nabuze amafaranga wowe kabyara, nabuze n'umuntu nguza tu. Ese bose wawe nta mafaranga afite ngo mwake make byibuze? Man, reka nkubwire, amafaranga njya kuyabona ukwezi kugezemo hagati, nkabona y'ukwezi kwa mbere, kandi nabyo yagiye kuyama yama ibice, kandi mabuja waba azi ko amafaranga yose yangezeho, man. Ese mabuja nta nimero ye ugira ngo ujye umuhamagara umubwire uko ibintu bimeze? Sha, njyewe birangora. Njyewe mbonye n'akandi kazi nanakigendera, man, sinkubeshye. Ariko ari njyewe ahita mbivuga da. Wese iwanyu bimeze bite? Ntabwo mujya mugorana? Twebwe iwacu urebye ntabwo ari cyane, ariko nyine Uraryoshye. Ubwo nta kibazo. Njyewe reka musezere mucike, njye gupiga nyine ibyo ngibyo bindi bisigaye. Asiga tuzajya tuvugana, man, sibyo? Oya, ni kuri telefone. Ntuze kubona ari we duhuje akazi, kariho umukozi, man, nzakubera inshuti ntare bito. Oya, humura, nanjye ko mbizi se ko turi kumwe. Nta kibazo nyine. Nanjye reka nsubire mu rugo, nta kibazo. Turi kumwe, nzanaguhamagara kuri telefoni tujye dusura, nta kibazo. Sawa, nta kibazo. Sawa, nawe. Igisa yo. Still in the case. Tigisa nshaka isopuri, ariko disi uri n'amagezi. Tigisa unandeze ripu, namanuka nkababwira ko ndi rich. Tigisa wigize bitch, ukwisha emi in the case. Tigisa uburyo ubikora, nkaba nakujyana ukaba umugore. Tigisa wowe uri dona, nkaba ari sivi, ibyo mvuze ni ukuri. Tigisa simusambusa, ariko iyawe yo national photo. Still nawe ubundi powa, ngwino dukora ibindi byo dupowe. Tigisa nanjye ndashaka, ubwo nazira urushako. Tigisa nshaka isopuri, ariko disi uri n'amagezi. Nadine, Nadina. Akuze uburyo warasaze. Iki se? Ubu nta kandi kazi ugira, ni ukubyuka urimo urabyina, sinzi ibyo ubyina ni ibiki, ibyo ni ibiki uri kubyina? Ase wowe ugira ngo mbe nkawe, ibi bintu ntabwo uzi abantu byakije. Bande? Sego komanda kanjye nkureka, ahubwo ujye uza turyoshye hano mwana. Ibyo nta mwanya nabibonera. Sawa, ujya uguma muri ayo mandazi yawe. Ubu urane ku muhanda uri kubyina, mu isi n'umugenzi aguca kureba. Bimbwiye iki se? Nose abantu, man, abantu barareba ubundi bakagenda. Ikintu nitayeho ni inyungu zanjye, nta kindi. Ngambwira inyungu zirimo. Ah, uzazibona. Ni izihe? Uzazibona nawe, kandi ujye ungabanya izo stress. Uzazibona wowe gusa, sibyo? Ariko ushobora twarapfushije nta muntu. Cyokoze uranyiciye. Ni ukuri kw'Imana. Uzanu naringeze. Ugiye he se ma? Mbwira. Okay, tubyorere ibyo ngibyo. None se bimeze bite? Sha, umva nyine ngiye ku muhanda. Ku muhanda? Ngiye ku muhanda, ngiye kugura amayinite. Ugiye kugura amayinite se nawe ufite kuri mama? Sha, umva kagutere story rero. Hariya ku muhanda hari umuja musigaye urumva mwiza. Kagira Umva inkuru. ndabigutuye, ni umuhungu ucuruza amayinite mwiza. Isuku ritangiye kubiseka. Komeza umbwire, komeza. Nanga kufeka ibintu kandi. Ucuruza amayinite. Si umuntu. Yitwa ndese? Yitwa Nizi. Ni agatari kakandi kareshya uko. Kareshya uko, wowe ureshya ute? Ako ndeba. Siko nuriya ureshya gutya nyine ucuruza amayinite. Ibyo kureshya ntabwo bikureba, icya mbere ni uko ari umuhungu washande ku mugore. Waguyemo. Ariko wambwiraga ngo mwarapfu, ahubwo nitwe dupfushije. Ubu rero najyanye nsanganirwe mbyina Ako se- mayagura ibyo ntabwo wajya umenya ko uri umukobwa w'umunyarwanda. Ibyo ndabizi, ndi umunyarwanda. Kabyina Nose neza, kubyina- gashaya uri kuzunguza. Ah, genda ushayaye wowe ubishoboye, nzarebe icyo bizakwinjiriza. Mbabarira umbwire, biri sérieux koko uriya muhungu wabonye ari ukunda? Ndumva ndi kumukunda. Uri igicucu. Nta n'icyamagaye, ahubwo igisigaye usha wambwiye ko nzabimubwira. Ubwira nde? Uriya? Igusha. Reba ukuntu usa, umukobwa mwiza nkawe wakabaye ukundana n'abahungu bafite imodoka, bafite iki, amakampani. Urakundana n'umwajenti. Ko si imodoka nirwe nawe azayo. Kariya kantu. Mbese kariya kazi ntikazaguma? Uzi uzamuhingutsa muri uru rugo ngo nzanye umukwe, uriya mwajenti. Nta ngibyo aho ngaho. Ariko ushaka kuzijyana nijoro. Nijyanishwa n'iki se? Rukundo se bararurya? Bamubwire we, umva, hari n'utangira acuruza itabi, urumva? Sawa. Kandi akaba afite amakampani. Umva, kariya ni akabwa, ndakubwiye ngo ni akabwa. Umva. Kazahumva. Umva nkubwire, tongera gutuka Ah, umuntu. Mama ya sawa, nta kibazo. Uko uyumva neza, dukomezanya n'izo modoka zawe, umva birashira. Sawa, bizashira. Sawa Icyo rero. ncyo ni uko kariya kantu utazagahingutsa hano ngo ni umukwe, bazakwica. Bande se? Sawa nyine. Umva, Genda ku mwajenti. nditegeka, ntawe untegeka. Ah. We Medi! Medi! Karame, boss. Ntabwo se ubura gukora akazi kawe Ibi ni ibiki mbona byanagaye hano? Ndi hano kuri porotayi, hari umukobwa wakamejeje ahangaha ngo arashaka akazi da. Ariko ujya ukingura ubanze wumve n'iby'abantu, wowe uri gukingirana abantu bose. Bose, reka Ujya ukingura ubanze unareba umuntu ashaka iki. Kandi shaka Ko boss nawe rata asigaye azana ibica ahangaha kuko mabuja yagiye kwiga. Kanze nkwereke, ngiye kumufata ino videwo izamukozamo. Hey Nizi. Hey. Umeze ute se? Ni sawa kabisa, uragarutse. Sha, ndagarutse. Umeze ute se wowe? Bimeze neza, ariko kano kazi urabizi nyine no kwiruka ku zuba tuba twavunitse kabisa. Sha, uranakomera ahubwo. Sha, nyuma mbona ibi bintu ntabishobora. Gute se? Sha, urabica ngaha utegereje umuntu utazi ingaraza usanga sha mbona bigoye nyine tu. Sha, Mbona byoroshye. Oya, biba bigoye, ariko nyine urihangana ukagakora kugira ngo ubeho nyine tu. Nuse wazashatse akandi kazi, ibintu ukabivamo? Sha, umuntu nyine aba ashakisha. Sha, pole nyine tu, hari igihe runaka bizakunda. Hari igihe bizakunda. Sha, uko nawe rero phone yawe ndayihamagara nticamo. Hari igihe mba ndi kuyikoresha ntanga amayinite nyine cyangwa Ese wazaguza izi phone ebyiri, ukajya ukoresha imwe mu mayinite, indi ukayikoresha aho kujya kuvugana n'abantu? Icyo gihe rero nyine uba uri kubona expenses ziri kuba nyinshi, ukavuga uti ntabwo wabikora. Wazaguha gift. gift se? Gift? Eh. Ayanga se? Okay, nta kibazo, gusa nyine hagati aho nyuma hari akwikumburiye. Oya, ubwo se waba nkumbuye, ubwo se biba byangenze ute koko? Si gukumbura umuntu ni ikibazo, ni igitangaza? Oya, ntabwo ari igitangaza, ariko urumva ndakeka iminsi tumenyanye ntabwo ari myinshi cyane ku buryo. Sha, bitewe n'uko hari mu rugo mfite irungu, ni ukubyuka ndeba amafilimi, nirwa mu bintu nk'ibyo, nta muntu tuvugana. Rero sha, bituma nyine ngira irungu. Iyo njanga tukaganira, tugaseka, bituma nyine, nicyo mpamvu bituma gukumbura. Byashoboka. Okay, ase bundi wazaje kunsura? Ntabwo ujya ubona akantu k'agakoni uza no kunsura mu rugo nyine? Nta ninjye uba uri mu rugo njyenyine. Cyo kuza hari undi musista tubona witwa Nadia, ako nyine akenshi rero ni umwana ukunda kwigendera, ntabwo akenshi akunda kuba ari mu rugo. Ko urabona. Byakunda se kuza? Nyine dusoza akazi nimugoroba nka saa 2, kandi urumva kuba ari ugukora buri munsi nyine. Weekend ndaruhuka ku cyumweru. Ukaza ku cyumweru, ujya gusenga se? Iyo byabaye ngombwa. Aho hari umunsi utajyayo? Eh, hari igihe najya. Ntacyo nyine, waza mu munsi ukambwira ukaza kunsura mu rugo, ni hano hirya, ntabwo ari kure cyane. Njyewe ubushize nari nakakurangiye, ariko njyewe ntabwo wandangiye. Nyine urabona uzamuka hano ruguru, sinzi ukuntu nyine nakaba hakurangira, wenda ku gipangu cya gatatu uvuye ku muhanda. Ku muhanda wa hararuguru? Yego. Wa ruguru y'isoko? Rero uri muri muhanda ruguru y'isoko, uratambukaho gato ku gipangu cya gatatu, uba ugeze mu rugo. Okay, nta kibazo. Buriya kuva na phone yawe nyifite namba yawe, nzajya nkuvugisha nyine nkubwire aho ngeze, nta kibazo. Sawa, nta kibazo, uzambwira tubivugane, sibyo? Nta kibazo. Okay, ya mama yegeta nabi ngenda. Gusa uyu munsi noneho urashaka ayangahera? Nshaka 6. Eh, ukunda guhamagara. Sha, nyine mbaca kujya kuri IG, YouTube, kuri utuntu tw'utuvidewo nyine, ibintu nk'ibyo. Urongera. Kugira ngo nyine irungu rishire tu. None mwanjye ntabwo urayifata? Wapi. Eh, Nawe. Tuba dufite abakiriya benshi, buriya kuzifata biratugora. Yes, nta kibazo. Okay, ntacyo, ubwo ndaza kuyabona. Eh, Sawa. urayabona. Akagenda. Sawa. Nedi, Nedi. Karame, boss. Boss ari njye nawe, boss hano ninde? Umusore, boss ni weho, none se? Ibyombo ndi bubyoze kandi ariko akazi kawe? None se nyine kujya bigende? Eh, ariko sha, saa 4 ukaba utarakora akazi kawe? Ase boss, wagabanyije. Eh? Banza umbaze ngo wari uri kureba iki? Nguki? Banza umbaze ngo wari uri kureba iki? Ibyo wari uri kureba ntabwo mbyitayeho. Nyamara ni ibikubwiye. Icyo nitayeho ni izi saha zo kuba utarakora akazi kawe. Boss, nari ndi kureba video nagufashe igihe wazanye indaya hano, umugore wawe yagiye kwishyura. Ngo nguki? Boss we, ino video ngiye guhita nyohereza mabuja kano kanya. Ariko wacyana ubundi, reka nkubaze. Boss, ku izina ry'Imana ngiye guhita nyimwoherereza. Oya, reka nkubaze. Ntabwo ari ukuguteranya n'umugore Ibiryo wawe. bya hano wabihaze ku buryo niba udashaka akazi ubimbwire nzana undi mukozi. Ahubwo utumbwira ngo ntabwo nshaka akazi, boss. Ese iyo video ni bwoko ki bundi? Nagufashe video uryamanye n'indaya, uca inyuma umugore wawe. Ese ni None urangije umennyeho amazi. Ako sha, burya uzi ko uri umwana. Ngiye nkwereka video wagwane n'icyo umuri hejuru. Kuki ibyo uri kuvuga uri sérieux? Oh my God, usi kugira First of all, mpereza phone I yanjye. don't, nayo ngo. Eh? Nayo ngo. Ako sha, reka umfashe Boss, ingoma none utageze. Reka, oya. Uri serious? Reka njya mubwize ukuri. Eh. Ah, guhera aka kanya si wowe ibintu nkoreye. Ninakwishyura Imana yo mu ijuru, man, bose ntabwo ari ukugusuzugura. Mu gihe nyifite ino video nawe ndagufite. Aho se reka. Oya nyine, wenda umva se nkubwire. Iki? Reka turebe niba uri sérieux koko. Nta kuba sérieux. Ega ndabizi ibyo uri kuvuga. Ubundi tuvugishe ukuri, sibyo? Iyo umugore wawe ajya kwiga, weho ugasigara mu rugo, aho kugira ngo ukore ibintu by'imirimo bisanzwe nk'umugabo, ukamuca inyuma. Maze kubyimba, njye ndabona ntazi rwose niba uri umukozi hano, niba ari we boss, nta nubwo mbizi gusa. Ariko sinzi ibyo uri kuvuga niba ari nabyo cyangwa atari byo. Sawa. Njye mpagaze ukuri kwanjye. Njye noneho nta n'imirimo nzongera gukora hano. Winjya no mu buzima bwo kunyinjira Kandi mu rugo rwa, please banza wumve. Bose, ntabwo- Wijya mu buzima bwo kunyinjira mu rugo. Uriya ni umugore wanjye, uriya nazanye hano ni umwana. Uriya wazanye hano n'umwana. Urakora akazi Bose, kawe cyangwa ntabwo ukora? Mwereke video hano. Boss, ndakora video. Boss, ndakora. Umva mwana. Boss, ndakora ino. Boss, ndakora. Mba se nkubwire. Iki? Ndayikwaka, n'ibinaba ngombwa na igipangu ntabwo uri busohoke. Umva nyine, mbanza nkubwire, man. Iki? Njye ntabwo nshaka kurwana nawe, sibyo? Urampereza telefone cyangwa? Nose telefone yanjye uyishakaho iki? Nshaka iyo Urambwiye ngo video. nkwereke video. Nshaka iyo video. Ndayikweretse, umbwiye ko ari umwana mwaryamanye, ko ari umwana se wandika. Oya. Bo. Icyo nshaka ntabwo ari icyo. Mabuja azabona ko ari umwana mwari muri kumwe, Umva mwana, akureke. Umva, reka mubwire tuvane mu misero noneho. Bose, Sibyo? warahemutse. Uretse nyine mubwire. Iki? Ubwo dufitanye ibanga, sibyo? Ndabyumva. Ariko utagomba kumena. Nigeze nkwemba nabi? Mana yanjye, bose, buri gihe umemba. Nigeze ngufata nabi? Ukwezi kwarenze ngeze mu kundi kwa kabiri. N'amazi nkumennyeho ni uko wari unteye umujinya ku Uvuga bw'amasaha ngo ni uko y'akazi. nasaga nabi ntoze. Oya, mba nyine mubwire, man, bitonda. Oya, wabigaragaje. Mubwire nyine. Iki? Mba nyine mubwire. Ndabyumva. Be sérieux. Ntacyo. Riba ibanga ryanjye nawe. Nta kibazo, ariko nanjye nta mirimo hano nzajya nkora ngo mfunike. Uzamfasha. Muke urigaritse se? Bose, na video ndayohera. Oya, ahubwo ndongera umushahara. Urawongera ahubwo ni akantu. Amafaranga yafite. Oya, ni akantu nyibukije, urawongera nurangiza ujye gukora n'iyo mirimo. Nkabyuka nkoza amasahani. Biri sérieux kandi. Wicaye. Sawa. Nkakoropa wicaye. Bose, uremera ko nkubikiye ibanga kandi namena ugashwana n'umugore wawe? Akazi ukora ntabwo gafatika ku buryo umugore wawe uzava kaminuza ejo bundi agafata akazi k'ubuganga ariwe uzagutuma. Umva sha, kugira ngo nkwereke ko noroshye, ngiye kubyoza uyu munsi, sibyo? Ariko just wowe ugomba kujya ugira ute, umenya inshingano zanjye. Erega ni ibintu Kubyoza uyu biri munsi ni ukugira ngo tworoherane, sibyo? Ya, ibi ni ibintu bya nyabyo mfite mbere. Sawa, reka mbyoze, sawa. Ntacyo.